twite akana inda twite shidu neza numara kupyara na kabebe nzabanza batembereza mu kirere ikaze kuri YouTube channel yacu nkuko bisanzwe najya mbasuza mbifuriza gukomeza kugira amahoro y'Imana rero muri aka kanya rero tubazane ikiganiro bita Trendy Now aho tuzajya tugenda tubagezaho amakuru atandukanye yirwa kuri social media muri Trendy Now uyu munsi tugiye guhera ku ibaruwa yo bita Titi Brown akaba ari ibaruwa ya Titi Brown yandikiye abafana be abinyujije kuri nyarwaya yago aka yago for real aho yaje kuba yabipostinga kuri Instagram ye akaba ari ibaruwa yagiraga iti Yo my brother yago, man hope you are doing fine brother. Je sinzi ko nakubwira meze bro, hano hano ni danger bro. Gusa I'm trying to be fine as well brother. Man, I just wanted to thank you for everything. Utumwa bwa yugangezo man, you are good nigga, may God bless you bro. And I heard what happened to your account, but thank God bambwiye ko yagarutse. So man, ndi gusenga ngo ndebe ko nagaruka vuba kandi Imana izabikora. Bro, unsuriza abafanzi banje bose. Please tell them that I miss them so much. Kandi bakomeze bansengere cyane. So bro, may God continue to be with you in everything. Bye, take care. Yago for real, the real master hustler. Yago akimara gupostinga iyo post kuri Instagram ye abantu benshi bagiye batandukanye bagiye batera comments zitandukanye kuri iyo post abamwe bagiye bavuga bati turamukumbuye titi abandi bati God's in control mbese abantu benshi ubona ko nyine bababajwe n'ibyabaye kuzwi nka Titi Brown wagiye mumara mu video atandukanye dore ko yari umukoregrafa mwiza akaba ari umwe mu babyinnyi b'ikitegezo bari bari mu Rwanda. Okay, reka rero tuhite tugaruka kuwo bita Ndimbati cyangwa se Bosco cyangwa se abenshi bamwita Mustafa bamwita amazina agiye atandukanye akaba amenyerewe muri filime nyarwanda zigiye zitandukanye cyane cyane yo bita Papa Sava. Mbere na mbere nagusaba kugira ngo ubanze urebe aka ka video. Ubwo noneho icyo gihe nari nagize anniversaire y'imyaka 17 ndarangije mu modoka yari harimo harimo inzoka. Itwa Marora ansukiramo arambwira ngo ninywe arambwira ngo namata barimo amakrime n'amashokora ndanywa ndasinda ibyakurikiyeho naje gusanga nkangutse ndyamanye nawe muri road hanyuma twikomereze n'iyi nkuru iri kunyarwanda.com ni inkuru ifite umutwe ugira uti Libu yataye muri yombi Ndimbati ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana. Urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha rwemeje ko rwataye muri yombi Uwihoreye Jean Bosco wamamaye muri sinema nyarwanda nka Ndimbati aho rumukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana utarageza ubukure. Mu gitondo cyo kuri wa kane tariki ya 10/2022 umuvugizi wa Libu Dr. Murangira Bitieri yahamirije Inyarwanda amakuru avuga ko Ndimbati afunze akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana ndetse ubu akaba afungiye kuri station ya Rwezamenyo. Yagize ati nibyo koko Libu yafashe umugabo witwa Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati w'imyaka 51 akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana. Ubafungiye kuri station ya Rwezamenyo iperereza rikaba rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Ndimbati arashinjwa n'umukobwa witwa Fridaus kumusambanya yabanje kumusindisha akamutera inda bakabyarana abana babiri b'impanga akamugora mu kubarera. Akomeza avuga ko kandi kugira ngo akire hanze ukuri ari uko Ndimbati yamugoye mu kurera aba bana babyaranye. Reka tugaruke twite tujya kuri Instagram we ubita Ndimbati akafite Instagram yitwa Ndimbati 250 ikurikirwa n'abantu bagera ku 173 mu gihe we akurikira abantu 104 bonyine. Nyuma yuko inkuru isotse dore ko itari namaze n'igihe kinini kuri Instagram ya Ndimbati akaba ari ifoto yari imaze iminsi igera kuri 4 yari yapostinze yishyiraho caption igira iti ndabasuhuje. Abantu bahise baza kuri iyo foto baramutuka ibitutsi bijye bitandukanye harimo bita Kenya Australian yagize ati gufata ku ngufu umuntu w'umusaza koko shame on you. Uwo bita Annette Paula we yagize ati cyakoze bari abana murasa bakinye filime wagira ngo ni wowe witukushe. Uwo bita Jafet the Style yagize ati no urafunzwe birarangiye. Naho uwo bita Veve Vestine nawe yagize ati yo Ndimbati we reba uko wikiranura ndabona ikibuga cyanyereye. Uwo bita Saint Joseph yanditse mu kuvugira mu migani agira ati mbe ko nkukunda nkunda n'ibigambo uvuga nkunda na filimu kina twahura tukaganira ukanyigisha uko bakina ariko nitwaze ka juice karimo amata na chocolate ko nakoze BD. Ya ntabwo njya gusoma comments zose gusa nyine urabona ko abantu bose babajwe n'ibyo Ndimbati yakoze yakoreye uriya mwana rekanse nkubereka kandi ka video
avuga ko nubwo Ndimbati byose nubwo yakoze ibyo ariko atigeze aharanira ko abana bakitwa ahubwo yavuze ko icyaba cyose cyiteguye ariko abana be bakabaho. Niwe wasabye ngo gushakira umudokotere mu ikuremo? Yee, gukorega ari imaze kumbangamira nanjye ubwanjye ndavuga ati ubundi uyu mwana ndamubyara ngo mukoreshe iki Ndimbati n'ubundi ari kumbwira azamfasha musabye arambwira ngo ntago yabikora. Bati aho kugira ngo umwana apfe njye nanafungwa ariko umwana akabaho ngo nawamenye uzavamo ahazaza uwo ari we usanga ari we wamusimbura nyine mu gihe yaba atagihari kandi nibyo. Muri Trend Now uyu munsi reka tugaruke ku isezera ryo bita Miss Linda, umukobwa umenyerewe muri sinema nyarwanda bivugwa ko yasezeye muri Miss Rwanda akaba yishije agahigo kuko ari we mukobwa wa kabiri usezeye mu irushanwa rya Miss Rwanda. Ibi kandi bikaba byatumye abantu benshi bibaza impamvu ashobora kuba yasezeye, bamwe bakavuga bati ashobora kuba atwite abandi bakavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Gusa Miss Linda nta kintu arabitangazaho ariko dufite amakuru dukesha inyarwanda.com aho avuga ko yasezeye amarushanwa ya Miss Rwanda ari uko afite andi marushanwa agiye kwerekezamo muri Kenya nayo y'ubwiza kandi afite amafaranga ameze nk'ari hejuru kurusha ayo yari ari guhatanira, bityo birangira asezeye amarushanwa ya Miss Rwanda kuko yasabaga agahushya kuko yafata umunsi umwe avuye muri bootcamp akajya kwiyerekana muri Kenya kongera akagaruka bootcamp, ariko birangira bamwimye agahushya ambwira ko nta muntu wemere gusohoka muri bootcamp ngo agaruke mu gihe bari mu marushanwa ya Miss Rwanda. Ubwo biza kurangira Miss Linda asezeye amarushanwa ya Miss Rwanda akaba agiye mu marushanwa bita Miss Chango azabera muri Tanzania. Kuba tazi uyu mukobwa Miss Linda rero kandi ni umukobwa wagiye amenyekana mu mafilime agiye atandukanye arimo bita bamenya ndetse n'izindi filime navuga za comedy zica kuri channel ya YouTube bita Afrimax TV muzagenda muzireba. Reka ikiganiro cya Trend Now cy'umunsi nyisoreza aha kandi mashishikarize gukomeza gukurikirana iki kiganiro. Ni ikiganiro cyiza, ni ikiganiro mbizeje neza ko muzakunda kuko ni byiza byinshi muzagenda mugezwaho hamwe na Stream Jesus Stereo Entertainer. Icyambere musaba no gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo dukomeze tugendane gatanu kuri gatanu.